Wakinye n'abantu badakinishwaga, wanyuze inzira batanyuraga, wibambye ku musaraba usa nk'uri mu mva, wapfuye, wasinziye, wahuye na nsana. Le monde part en couille. Non. Turi ku rugamba, wihurire mu by'ibiryo, si wambaza. Turi kubaza rwose tubejanyije kuri ubwo, wowe uranyobewe, ni ubwa mbere twajana ku rugamba. Hoke. Ukeneye kuba mukuru ukaza uganuka. Nabonye umuntu sinamurasa, hari uwo mwanyeretse sinamurasa. Ubundi uretse kwirirwa muranyuza ahantu huzuye ibibwa biri kumokamoka, wowe mutanyije ni hehe? Reba ibikeri mwanyujijemo hano, ari kuvuga ibikeri nk'ijya yose. Reba ziriya imibu zose twanyuzemo, mushaka no kumpitana, ntanabibonye. Ahubwo nimwe muranyirasira, ndasa mva mu buzima. Ubu hano mpagaze, mama arahazi, mama azi ko ndi kunyura muri izi mihangayiko zose, azi amashamba wanzanye, mama arakazi. Mbwira niba mama akazi, aba bana bo mu rugo ntibari kwirira umutsima gw'amasaka, niba ntabwo bakubonye. Ndakuvuga ngo ndasa, ndetse ndi gutinya amasaha. Mana we, zakira ndasa, akira ndasa, ndasaze, ndasa, ndasa, unturitse unyice, umvane ku isi birangira. Wanyeretse imfungwa sinayirasa, hari umuntu wanyeretse ngo wo kurasa sinamurasa. Nza ngo nsabe ngo nje ngurandase. Ubundi kwifata umuntu nkanje wo murokore ukanyirukanyisha ku muntu bakatiye burundu, uwo muntu umufasha no kunyica ntiyanyica. Umuntu bakatiye burundu nakwirukanka inyuma ngo uraje ngo ugiye kurasa uko wiboneye kose, warirasa rikamufata. Mbwira kano kanya mpita nirasa, ubuzima bwanjye bwose mpita mburangiza, mushyire ku gasozi, noneho munyikorere ndi umuramba bari uko mujana. Mbwira nirase, nikure mu mwuka hano ngaha. Ushaka kwirasa cyangwa ushaka kundasa? Nshaka kwirasa, nkikuraho, nkimaraho. Ubu ushaka kwirasa? Nshaka kwirasa nyine. Ubu ngubu ushaka kwirasa? Nyine mbwira umutwe mpita ngujanjura, mpita ngumena hano nkaho uhita ubona ubwonko buratakaye. Sasa n'ubu ntabwo uramenya gufata imbunda. Bigenze gute? Bigenze gute? Mbwira nirase, mpita nituritse. Yewe we! Ceceka gasoma inguge. Urakaba iyo nguge wacahawe. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Ariko padoro, ni ukuri kuzana ibintu byo mu izi mfungwa twazifata, izi mfungwa zose twazishyira ku murongo, hano haba akantu badushima, badushiraho n'amapeti. Ariko ukumpiga kandi ni njye ngenge mufite aha ngaha, mutamfitira ishyamba nta n'icyo mwapfa gusohoka, nta ntongo, ndakurahiye n'igihanganyije. Kabaye. Sa ugiye gufata ino nzira, ugiye kubahiga ku giti cyawe. Gapasi nawe yaciye aha ngaha, nanjye ngiye gufata ino nzira, uba ubona wica. Ngo ku giti cyane? Ugiye kwinyurana muri iyo nzira ku giti cyawe. Are nsabe ngo wa wenyine mu ijambo aragiye yataye umuvandimwe, ariko ubwo waba wampaye angahe? Uri kiwerewe. Mwana we. Ni babi. Ese muze ibibazo biri mu iri shyamba, wowe ntabwo uri kwibona, wowe kugenda kwa uyandaganda ubwo woragwa mu iri shyamba, wowe twakubonye. Nabuze umugore wanje, unareba niyo nzamushakira pe, byancanze. Mu bibazo nk'ibi wowe urimo urarwana n'umugore wowe. Le monde part en couille. Ubu tuvugana nta kindi kintu nshaka kumva uretse amasasu, birumvikana? Yes, sir. Yes, sir. Birumvikana. Pato, nako fana utangiye kunkanga kandi twahoranye turi kubwirana neza. Ubu tugirire ishyamba ndi kumva ritangiye kumokamo imbwa, tugire nawe uri kumbwira ngo magambo uri no kumpahamura. Mwihorere. Izo n'ikindi. Ya ni isandi ni inyamanza. Ni ibabi, kariya ni akababi, kariya ni akababi ni isandi. Yewe, yewe. Iri kungonga. Yewe, yewe. Yewe. Bwose.